Mu gitondo cyo kuri wa kabiri hafi ya gasantri ka Karuruma mu mugezi wa Nyabugogo ku gice cyo mu murenge wa Gisozi hagaragaye umurambo w'umwana w'umukobwa wo mu kigero cy'imyaka 16 na 17 aho yabonwe n'abakoresha igishanga aho bavuga ko basanze umugezi wataye uwo murambi musozi bakavuga ko ibi bibaye hadashize ibyumweru birenze bitatu uyu mugezi utwaye na none abandi bana babiri umwe akaboneka undi akaburirwa irengero nk'uko babivuga bwe anga abantu barambuka ariko kuko nabibonye ngiyewe umuntu nabonye ataraguye hano ahubwo akashobora kuba ari amazi yamumanuye iri haruguru nuko niko ngiye nabibonye twamusanze nyine ahantu ku biraro hirya ari umuntu uduhamagaye ngo tuze tujye kureba n'abayobozi nyine niho twajyanyeho dusanga umwana byararangiye afite muri 16-17 gutyo oya ni umwuzure wamutwaye kandi ngo akunda umuntu yiha kwambuka kandi atabibashije atanazi koga ugasanga nyine amazi amurushije imbaraga aramukubita aramutwaye urebye uburyo yari ameze nta minsi ibiri yarashize hari n'umupeti wundi wogaga mu mazi atabizi neza amazi ahita amutwara ariko nawe yarabonekaboneka bigaga mu wa mbere mu wa gatandatu pirimeri urumva bari mu kigero cy'imyaka itarenze 12-13 uko umwe ngo bamubonye sarabaga yapfuye amaze iminsi itatu baza gushakiramo undi hari munsi y'ikiraro rero mugenzi we nahavuye hashize amasaha 4 bataramubona ababyeyi be bicaye hari n'abaturage ariko bigaragara yuko nyine nta cyizere cy'uko bamubonye ushobora gusanga we yarakomeje akavansa akagenda akajya muri za nyabarongo ntaho ashobora kumenya uko bigeze ariko hano harimo haragwamo abantu kenshi cyane nta kindi tuvuga kibitera ni uburangare bw'abana bw'ababyeyi batita ku bana babo kuko kimwe cyo nka abana benshi bagwamo usanga ari abatuye hafi aha ngaha ku gisozi hejuru Kabuye nibo kenshi babona igihugu nibo bamanuka bakaza koga kandi bumva ababyeyi baba barangaranye deja baba bacunze ntabwo baza koga ngaha muri aya mazi angana gutya niyo mpamvu ubona hari abantu benshi hariya buriya baje mu gikorwa cyo kureba ko bashobora kuba bamubona bari gukeka hariya niho bakeka kuko n'abandi nibo bakekaga ko bari bubakure bari bukuru wundi utarabonetse ubwo niyo mpamvu ubona n'abantu buzi hariya nange irimo n'ingana yo kugira ngo nze kuza kureba ko abantu bahanyuze mu gishanga baramubona aho uruzi rwamwishera umuroha hafi bakomeza bavuga ko mu gihe cy'imvura bashyirwaho andi mayira yabafasha kunyuramo kuko iki gishanga benshi bari kubatakariza ubuzima cyane cyane abana bato ifuzo dusaba ubuyobozi ni ukureba ukuntu nyine babigenza igihe amazi yuzuye bakaturebera nk'indi nzira nyine twajya duca kubera ko biba bitubangamiye urabona tuba hakurya tukaza mu kazi tugenda tujya mu kazi hirya no hino bareba ukuntu batubonera nk'indi nzira nyine twasaba ni uko ubuyobozi bwakaza ingamba zijyanye n'abagenzi baca aha ngaha ndetse byaba na ngombwa kuko iki kiraro urabona ko ntabwo kirangiza gukorwa neza ntikirakorwa kandi amazi urabona ko n'ibikorwa remezo by'abaturage byangiritse ngira ngo uri kubona uyu muceri ukuntu bimeze nta muntu uzasarura kandi yaritwa ko yahinze bityo rero ayo mazi angana gutyo birasaba ko ayoborwa kandi kuyoborwa nta kundi Nyabugogo ntimeze neza n'ikiraro ntigikoze bityo rero ababyeyi bakabaye abayobozi bakabaye baba maso bagakangurira abaturage gucunga abana no kuko gahunda ihari n'ariyo yo kuguma mu rugo bigaragara ko ari inshingano zidahagije ku babyeyi n'abana babo ku murongo wa telefone twavuganye na Musasanguhi Providence umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi agira icyo abivugaho ni umurambo koko hagaragaye ariko kugeza ubu ntabwo turamenya ngo aturuka hehe yavuye mu kahe gace uwo murambo rero wagira ngo ku bitaro bya polisi uwo murambo niba tutamenya aho yaturutse ntabwo tuzi niba ari amazi yamutwaye ntabwo tuzi niba ari ikindi kintu niyo mpamvu yajyanywe mu bitaro bya Kacyiru ngo bapime uwo murambo amakuru siko ameze umurambo w'umwana we warabonetse ariko nta nubwo bari babiri yari umwana umwe woganaga ari abana babiri ari kumwe nta kibazo yigeze agira
yavuyemo nk'ibisanzwe kuko yarogaga yari abimenyereye undi ni we amazi yatembanye umurambo we waje no kuboneka urashingurwa. Agira inama ababyeyi guhoza ijisho ku bana babo nabo bakubahiriza gahunda guma mu rugo cyane cyane muri iki gihe. Ubutumwa twagenera cyane ababyeyi ni ukubuza abana kuva mu rugo n'ubundi ni gahunda yo kwirinda icyorezo cya coronavirus bakaguma mu rugo nk'uko amabwiriza abivuga. Ababyeyi bagafata ingamba nini zo kubungabunga umutekano w'abana. Ikindi rero ari n'abana ari n'abantu bakuru igihe amazi yabaye menshi ntago bakwiye kujya kwegera umugezi abona ko amazi yabaye menshi agomba kurindira akanyura iyindi nzira. Ibiro no muri iyi minsi bwo nta nubwo bakwiye kugenda kuko n'ubundi ni gahunda ya guma mu rugo. Ariko bibaye ngombwa agiye mu gukora ibikorwa byemewe ari ukujya kwa muganga cyangwa se kujya guhaha haba hari izindi nzira yabasha gucamo ariko atagiye kunyura muri ayo mazi ashobora no kumwambura ubuzima. Akomeza avuga ko mu gihe hagira ujya mu bikorwa byemewe nko kujya kwa muganga guhaha kandi mu gihe umugezi wuzuye bareba handi banyura bakirinda gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Janvier Semigabo, PTN TV, mu murenge wa Gisozi.